Umuhungu wambwiye ngo araza kunsura, nkaba mbona ataza, nkaba maze amasaha 10 n'angahe hano. Ubu baraza koko? Ntegereze wenda ndebe ko yaza, ariko n'ubundi ni ukumutaho igihe. Ndabona aje noneho. Uraho ikibasumba cyasumbye umutima wanjye, ni amahoro? Ni amahoro. Meze neza. Aha. Nazengurutse hariya ahantu hose ngenda mbaza Njyewe ubwo nari maze amasaha angahe nitotomba ngo mbone utari buze, nihebye, nari ngiye no guhaguruka ngo nigendere. Nuko nyine ngo akuze umutima gasesekara ku munwa, naho ubundi sinakabaye naje. Aha, ubwo nari nategereje. Ngakomeza umbwire aho wari. Ko ntarinzi yuko ari hano, sinzi ko ari hano muri bino bipangu, ko nagiye kwinjira nanjye ubwoba buranyica. Yego, ni aho ngaho. Ni ukuri kw'Imana pe. Nyine aho nayo ngejeje nawe urahibuka. Nyine najya ngo ubwire yuko wazemera tukibanira. Abambwira ibyo ngibyo ni benshi cyane rwose, ariko urabuza guhitamo. Ni ukuri karabo kanjye, kuby'umutima wanjye, bwiza bwanjye, reka niwe nahisemo ikibasumba. Nahisemo kwituriza kuko ni benshi benshi cyane bambwira. Ni ukuri mubo nabonye bose uze hano muri no mujyi hose, nasanze ari wo mutima wanjye ugomba kumufasha kugira ngo tugire icyo tugeraho. Nzabanza rwose mbanze mbitekereze. No wibitekerezaho cyane, ni ibintu byoroshye nawe Nabanza wabikora. ngishe inama na mama. Ni ibintu byoroshye nawe wabikora, kandi icyo nagira ngo nkubwire ni uko nabonye wa mama w'abana bawe. Nzabanza ngishe inama mama rero na papa numve, cyangwa mpitemo kwituriza. Nari nzi yuko wari wambwiye ko ugiye kubitekerezaho rwose. Ubu se ko ntarabaza mama, ntarabaza na papa, ubu ngubu? Ni ukuri urimo urambeza mu nzira, kandi uzatuma umutima wanjye ushwanyuka nka bombe. Oya, ihangane. Ni ukuri kw'Imana, hari igihe ushobora kujya ugashwanyuka nka bombe, ugasanga rwose umutima wanjye urasandaye, kandi kuwegeranya ngo uwurundarunde rwose ntabwo wabishobora, ni ukuri. Wapi nyine, ihangane, nyine n'abajije ababyeyi. Kuko hari igihe mbyuka mu gitondo nkumva inyoni ziririmba rwose, nkumva twicaye mu rugo iwanjye rwose, Madiba wabaye umugore, akana kacu gakina imbere yacu, ari byo uko byari byiza. Aba ari byiza, ariko nyine ni benshi bambwira ibyo ngibyo. Sha wakemera. Oya, nzabanza Sha wakemera. iwacu rwose. Basi se mfukame? Oya, nyine uzagaruke. Basi reka mfukame mvuga ati haki ya Mungu, ntabwo nakwiyumvikira pe. Oya rwose, nyine uzagaruke. Haki ya Mungu wabahe. Ese ugiye kunsanga nawe ngiye n'ababyeyi? Yabizi ko musanga hano, ariko nyine wari warambwiye ko wabitekerejeho cyane. Uzagaruke bahaye Ni ukuri n'ababyeyi. wabyemeye, urabyanze, ni ukuri urabyanze. Cyangwa nzabanze mbanze. Nta kibazo, nta kibazo, uzabaza iwanyu. Ntabwo nafata imyanzuro. Burya rero nanjye njya nkora mu nganda, nagiye kuririmba, ariko biraterwa n'amahitamo yawe. Oya, bireka waba uri. Nari nahisemo indirimbo nziza ngiye kuririmba, ariko iyo ngiye kukuririmbira biraterwa n'uko hari indirimbo najyaga ndirimba abantu babaga banzanyeho umutwe munini nk'uwawe. Najyaga nkubwira ati: "Yewe mukobwa ufite amabinga, akajwi karengana k'ikiyoni, mubiri unyerera nk'ubinguru, abashyitsi ntibaza zakurisha he." Ariko urumva kurayikeza akabura icyaha. Ni ukuri kw'Imana, nubwo unyanze. Ndumva uzi kuririmba nyine. Umva, wari ufite taille imeze nk'igisabo, ariko ubu ngubu rwose uzi ko aribwo maso yanjye kimara guhumuka, ahubwo niba nicuje n'icyatumye. None se ubwo nyine Hanyuma, waza. Sinzi niba iwanyu bazakwirongorera kuko Uzagaruke. Zagaruke. Ubu urareba njye mfite umwanya, c'est pas possible. We bireba se? C'est pas possible. Ubu mwanya nahita unanakuborotse nkuko waborotse, nanjye ndakuborotse. Iyo ducaho umuntu apasinge gutya na gutya, sika se nta kundi nyine nuko bimeze. Nyine gasangu irarema uko bimeze. Phone yanjye isibe kuko nanjye nahise numva wabitekereje uzambwire ngaruke. Harya ninde ngo ni Karori cyangwa ni Kamari? Ni Karimeze. Nta kundi nyine, komeza ubitekerezeho.